intambara yo kwica no gusahura rubanda hari kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda FPR inkotanyi ikomeje intambara y'inyenzi nyuma ya revolution yo muri mirongo itanu n'icyenda ngiye imyaka makumyabiri n'umunani irashize nyuma ya kamarampaka ibi ni bimwe mu bivugwa na bwana Twagiramungu Faustine bwana Twagiramungu araturuka mu mizi iyi ntambara itagize ikimarira abanyarwanda uretse jenoside bwana Twagiramungu arasaba abanyarwanda kutibagirwa iyi tariki ahubwo bakishyira hamwe basobanurira urubyiruko uko byagenze maze natwe dufata akanya tukwibuke wowe Agenda Gasore wishwe rugikubita aho wari urinze amarembo y'urwakubyaye hamwe n'abandi bana b'u Rwanda tukinira Bwana Faustine Twagiramungu tubashimire kumwongeye kwigomwa mukaza ku butumire bw'ikondera ry'igenga ikondera libre kugira ngo muvuge kuri uyu munsi w'itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka w'ibihumbi cumi n'umunani umunsi igihugu cy'u Rwanda cyateweho intambara imyaka makumyabiri n'umunani irashize mwe rero muri bakuru kandi n'abatwumva baratumenyere yuko iyo hari ikibazo nk'iki kirebana n'amateka dukunda kubifashisha kuko navuga ko muri bake batanduye icyaha abenshi mu banyarwanda babarwaho kandi mukaba wari warashyizweho n'amategeko na ya Arusha neza ko Arusha kugira ngo uzayobore leta izabihuriweho na FPR iriya yateye u Rwanda ndetse n'abari bari mu gihugu twagira ngo rero ubona Twagiramungu uyu munsi utubwire intambara y'ukwezi y'ukwa mbere kwa cumi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda kuri mukuru wabonye mbere y'uko hari ibimenyetso waba warabonye byagaragarizaga yuko iyo ntambara izaba urakoze cyane ndashimira radio televiziyo ikondera kuba mumpaye ijambo kuri uyu munsi kugira ngo mvuge ibyerekeranye n'intambara y'abateye u Rwanda ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri mirongo cyenda iyi ntambara rero ntabwo yaje nk'inkuba yesa ngo ikubite izuba riva yarateguwe kandi itegurwa mu buryo bw'amateka navuze ko itakubise nk'inkuba yesa izuba riva ubundi murabizi inkuba ikubita ari uko imvura yakubye ni ukuvuga rero ko ayo mateka mu by'ukuri niyo yerekana icyatumye inkuba ikubita ikindi wavuze ni ukuvuga uti biburi mu bantu bakuze bazi amateka nibyo kuko nagize imana njya kwiga i Kigali ku murwa w'u Rwanda mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda nari ntagiye umwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye byumvikane bityo rero ko ntari umwana wo guta umutsima niko babyita ibintu byabaye byinshi abantu bakomeje kubivuga uko babyumva cyangwa se uko base bababeshye cyangwa se nabo uko bitwara ugasanga barabihindaguye haba mu miryango yose kandi none rero iby'iyi ntambara biri mu mateka agira ati umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda umwami Rudahigwa amaze gutanga bashyizeho undi mwami bamwita Kigeli wa gatanu ndahindurwa Kigeli wa gatanu rero yategetse mu bihe bikomeye kuko amashyaka yaratangiye kuvuka basanga ari ngombwa gucubya abashaka ayo mashyaka asa n'avuguruza ubwami bashyiraho umutwe w'ingabo uwo mutwe w'ingabo bazizaga ingabo z'umwami harimo abatutsi harimo abahutu harimo n'abatwa sinongera rero gusubiramo nk'uko nigeze kubivuga ahandi ibyo bakoze amarorerwa ngira ngo no mu minsi ishize twabivuzeho kuri radiyo BBC abo twari kumwe nabo bari muri izo ngabo z'umwami ntibabihakanye barabyemeje ndetse haza gukurikiraho ibindi biganiro byerekanye neza ko ibyo bita abantu bamwe mu banyarwanda
reka tuvuge abatutsi jina kwita extremiste cyangwa se tuvuge kwataza amateka bakunze kuvuga ko ngo habaye genocide ya mbere y'ukwica abatutsi mu 1959 ibyo sibyo kandi noneho byaragaragaye nagira ngo bizumvikane bityo ntihakagire umuntu uzongera kuvuga ko abahutu bakoze genocide ya mbere muri 1959 ndetse rimwe na rimwe bagatinyuka ngo hapfuye abatutsi 250,000 ibyo bintu bishoboka kubera ko umwaka w'1951 n'umwe babaraga ko abatutsi ari 250,000 mu Rwanda reka rero tugarike kuri ibyo intambara iyo ntambara rero iyo muri 1959 yatangiwe n'ingabo z'umwami iza gukomeza kugeza igihe habereyeho revolution singiye kujya mu mateka yose ibintu byatangiriye kundiza bavugamo n'umuntu wagize uruhare rukomeye muri ibyo bya revolution ni president Mbonyumutwa wabaye president wa mbere w'u Rwanda kugeza bashyizeho ibyo bita kamarampaka iyi ntambara rero muri 1961 ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1961 amashyaka atanu yarateranye nyuma ngira ngo abana bato babyumve hari abantu bibwira ko ari parmehutu yagiye igitarama ikora ibitangaza yonyine hari andi mashyaka ayo mashyaka mpuranye avuga n'iryitwa padeke ry'umugabo nibagiye izina rye hari irindi ryitwa redetwa ya munyankuge hari n'ishyaka ishyaka rya radire iyo nama ni ukuvuga ko perezida wayo wa radire Bwanakweri na Ndazaro bayigiyemo igitaramo 2028 hakaba n'ishyaka rya prosoma hakaba n'ishyaka rya parmehutu bemereje rero hamwe bo ko bashaka ko byahinduka hakajyaho ubutegetsi bwa repubulika abatarabyemeye n'abaraderi niyo nama bayisohotsemo abandi bari basigaye babaye majoritari bemeza ko hajyaho repubulika runari iyo barayitumiye ntabwo yaje ndavuga bari igitaramo ugize neza no kunyibutsa iyo ntabwo yaje birumvikana kuko runari yari ishyaka ry'umwami ishaka ko ubwami bugumaho ubwo rero cyatumye bataza nibo bonyine babisobanura ngira ngo barabara runari wenda bamwe bakibaho simbize icyo nshaka kukubwira ni iki nuko kuva kuri iyo tariki ya 28 hamaze kugaragara ko amashyaka menshi yiganje mu ishyaka rya parmehutu bemeje ko ubwami buvaho hagiyeho intambara y'inyenzi nibo biyise inyenzi ariko iteka rero ko abanyarwanda bafite ibibazo mu bwonko bahora babwira abazungu ko babita ngo cockroaches ngo babise inyenzi mbe ntabwo babise inyenzi sinzi ari ibyo ari icyo mu gifaransa sinzi uko bacyita ariko ibyo bya cockroaches bahora babihindiramo ngo noneho bakabakandagira ngo niko bahutu bavugaga nta muntu wabise inyenzi nibo bise inyenzi ibyo bintu by'inyenzi byarakomeje bigeze mu mwaka w'1963 bashatse gutera i Kigali ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 12 muri 1963 banyuze iyo mu Bugesera bishe abaturage mu Bugesera intambara yaje guhagarikwa n'uko ingabo z'u Rwanda yego zararwanye ariko ziza gutabarwa n'abaparakomando icyo sinabakimvuruguzaho ntabakimvuguzaho cyangwa se ngo mvuguruze kuko kuri iyo tariki ku manywa nko mu bya sita saa saba igihe nari i Kigali hafi ya Sainte Famille abo basirikare b'abazungu b'abaparakomando bamanutse n'imodoka hari ivumbi nta kaburimbo yari bwahabe bajya nabo gutabara abantu babahagaritse ku Kanzenze ku kilometero 12 umuntu avuye i Kigali cyangwa se uva aho ngaho i Kanzenze ujya i Kigali ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga mu by'ukuri iyo baza gufata umurwa wa Kigali byari kuba birangiye cyane cyane ko nta n'abasirikare b'u Rwanda rwari rufite mu 1963 babitaga garde nationale icyo gitero cyashubijwe inyuma barongera barambuka umupaka basubira i Burundi ariko intambara ntiyarangiye intambara yarakomeje gusa ingaruka y'iyo ntambara ni uko hari abanyarwanda benshi bafashwe cyane cyane b'abatutsi baricwa bamwe bafungirwa mu Ruhengeri ntibagarutse harimo n'abunzi navuga nk'uwitwa Bwanakweri yari atuye haruguru yaho nanjye nari ntuye Nyamirambo ndetse na Ndazaro n'abandi nk'abo ngabo nashatse kuvuga amazina ibyo bintu kandi nabyo uzabivuga bahora babyegeka ngo n'abaparimuhutu ni umuzungu wabicishije uwo muzungu witwa Turpin yaragiye ati abangaba mu barasi barabarasa ibyo bimenyetso byo nabifite n'uwabimbwiye aracyariho nuko yabibonye byose ndabifite kuva muri 1963 rero ntabwo intambara y'inyenzi yahagaze icyo nibagiwe kukubwira nuko n'abantu benshi barapfuye mu bufungo
barapfa ni cyangugo cyane cyane kubera inyenzi zari zaragiye muri Nyungwe n'abandi bari baragiye aho ngaho mu bufundo byatumye abantu baho babatutsi bicwa gusa rero ntabwo iyo ntambara yahagaze nubwo batsinzwe ariko ntambara ntiyahagaze nubwo abantu bafunzwe cyangwa se bakicwa ntibyahagaze no kuvuga iki intambara yarakomeje igeza muri 1967 baragarutse bajya gufata inshiri inshiri rero nabyo twari muri groupe scolaire na intababimpakanya nabo twari kumunyira ngo babisubiramo ko iyo ntambara yabaye ngaba nzi n'abantu bari baragiye mu gisirikare twiganaga barwanye muri iyo ntambara harimo n'unzi wayiturutse rwose kubera ko inkotanyi zari zakaze niba ari inkotanyi inyenzi ikindi rero kuva muri 1967 byabaye ngombwa ko ibyo twakwita ikigengo communauté internationale numvise ko ngo byasabwe n'ababirigi ariko bafite aho babinyujije nyirango hari ni mu rwego rwa Rusi nkibyibuka neza basabye ubutegetsi bw'i Burundi kububirukana inyenzi zose ziri mu gihugu cyabo barabikoze ariko ntibyashimishije abarundi bamwe iyo baragenda bajya Dar es Salaam abandi bajya muri Kenya abandi bajya Uganda birumvikana mu 1938 ntabwo izo nyenzi zari zikirwana ariko habaye ikintu kigomba kujya mu mitwe y'abanyarwanda ni intambara yo muri Congo iyo ntambara yo muri Congo babatwaga bari muri liste barateye mu gutahamagaza abo bita les mercenaires ni ukuvuga abacanjuru barimo umugabo witwa Shikaramu n'uwitwa Bob Donald Shikaramu rero uwo nguwo we ntabwo yumvikanye na Mobutu cyane cyane ngo ko Mobutu hari atari yamuhaye amafaranga bari barumvikanyeho ateza indi ntambara afata I Bukavu ahashyira umurwa capitale ya Congo Shikaramu nari mvuze nde Shikaramu uwo nguwo ateza yitwa Jean Shikaramu urumva na Mobutu arabivuga mu ijambo yatanze muri Nations Unies mu mwaka w'1972 agira ati umuzungu wera yaraje avuga ko ategetse Congo ati iyo biza kuba byarakozwe n'umwirabura I Buraya ati bari kuvuga ko ari umusazi amva yavuze mu gifaransa ashaka kuvuga igifaransa ubu ngubu ibyo ari byo byose Shikaramu byageze aho ngaho kuko ni umubiriyi ababiriyi bamubuza gukomeza gutera rwa serera avuga ko ari perezida wa Congo yanyuze ku kiraro kijyana hafi y'aho nari ntuye cyangugu arambuka bamujyana ahantu bitisha agasha bamushyirayo baza kumubwira ko agomba gusubira iwabo mu Bubiligi Mobutu yarabyanze asa n'utuma kuri perezida Kayibana ati umuntu umuhorize Kayibana byabaye ngombwa ko abinyuza no muri Oiwa la pression internationale biremezwa ko Shikaramu ataha ariko kugira ngo Shikaramu rero atahe Mobutu ntabwo byamushimishije cyane nibyo gituma amenyera ngo numve inzego z'intambara Mobutu intambara zakurikiyeho cyane cyane nk'intambara zabaye mu banyarwanda ubwabo cyangwa se ibintu umuntu yakwita ibyo bita conflit Mobutu yabigize mu rugero Pluto yabigize mu ruhare ibyo byose singiye kubitindaho cyane ibyo nzi nuko kuva muri 1968 Shikaramu amaze gutaha Mobutu yararakaye cyane yumva ndetse ko Kayibana yarakwiye kuvaho ibyo yakoze kugira ngo aveho ntibyatunganye sinshaka kujya muri byinshi kugeza igihe bigereye muri 1972 1972 cyabaye nuko tuzi ko Mobutu we yagiye gutabara I Burundi aho perezida w'I Burundi Micombero yicaga abahutu nako avuga ngo bashatse kumukorera kudeta ubona nimaze kugera muri Canada nzi ko nabyanditseho na article nyohereza mu kinyamateka cyitwa Le Devoir bantumira kuza kubisobanura kuri televiziyo ngo nkuredeba n'umugabo witwa Nsanzi wahoze ari ambasaderi muri ONU no muri Washington yageze harabyanga yabyanze gusa nari gukora abadebagiye nyine icyo nzi ni uko havugaga ko hapfuye abantu 300,000 b'abahutu baguye iyo nyi Burundi muri 1972 rero mu Rwanda habaye ikibazo gikomeye cyane bavuga bati ese kuki tudatabara abo bantu kuki Mobutu yatabaye yitwaje abo yitanga muri liste kuki tudatabara iyo ntambara rero kuyisobanura ntabwo ari ibintu byoroshye cyane ariko byatumye mu Rwanda haba ubwumvikane buke hagati ya perezida n'abasirikare
Perezida Kayibanda n'abasirikare be biza gutera ikintu cy'icyuka kibi kubera ko mbese perezida bisa naho biba byaramubabaje kandi abandi aribo bafite ubutegetsi kuko Habyarimana yari umuntu ukomeye cyane yari minisitiri w'ingabo akaba na chef d'état major akagira n'ubutasi ibyerekeranye n'ibyo hanze n'ibyo mu gihugu byose ari bye ubwo singiye kuvuga abandi bategeka ka ministeri za interieur nabo bari bafite ibyabo bagenzura ubutegetsi mu by'ukuri iyo udafite izo ministeri uko ari ebyiri nta butegetsi bufite nyirabo bimwe bavuga ngo banyinduka ngo bari bafite ubutegetsi ntabwo bari bafite mu by'ukuri icyo bari basigiranye nyina ngo hari ni perezida Kayibanda abandi bari muri za ministeri yego ariko ubutegetsi ntibabigenzuraga akantu gusa nibagiwe gushyiraho nuko muri iyo kuva 1968 kugeza muri 1972 ugiye kuvuga ko hari ikintu cyashyizweho n'abatutsi cyitwaga ngo IT numva ngo bavuga ni ITP ni ukuvuga International Tutsi Power urumva Sebasoni yarabisobanuye numva tutabitindaho iyi ntambara rero yaje kuba muri 1990 ishingiye kuri izi ntambara zindi z'inyenzi zagiye zikomeza n'ibitekerezo byagiye bibaho n'ukuntu mu butu yaje gufasha abantu bo muri IT kuko iyo IT tuvuga ngo international tutsi yashyizweho n'umuntu wahoze ari kose yewe no kuvuga umujyanama we witwa Bisingimana Sebasone kandi barabisobanura iyo IT yaje kugira power yo gukora contact ikoresheje abatutsi bandi bari he bari mu bihugu byose inkotanyi zashingiye kuri icyo gitekerezo nubwo zizava zitazagarura umwami ariko icyo gitekerezo cya IT nicyo bashingiyeho mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 1980 rero nako na 1974 ho bavaniyeho perezida Kayibanda 1973 mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 1973 bavanyeho perezida Kayibanda impunzi aho zari hose ku isi z'abatutsi zakomye yombi zishimira Habyarimana kwavanyeho uwo muntu wabavanye uwo mukiza wabavanye mu Rwanda ntabwo ari we bava mu mateka ariko Habyarimana nawe ntiyabahemukiye yakoze ibyo ashoboye byose nk'uko abivuga kugira ngo abashimishe kuva muri 1974 na gatandatu nyine natangiye akazi abo bantu baraje singiye kuvuga amazina yabo bamwe bagiye bacuruza ibyerekeranye na peteroli abandi bajya mu bucuruzi busanzwe abandi bajya mu bucuruzi bw'amasigireti abandi bajya hehe bamwe ntibatangiye n'imisoro hari ubunzi bashatse gusoresha babwira directeur general ko uwo muntu amwihorera ariko abo bantu bose bari muri icyo kintu cya IT baje kumvikana bari mu Rwanda ko bagomba kuvanaho ubutegetsi buriho mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1981 habaye amatora muri Uganda ayo matora Museveni yagombaga kuyajyamo ayajyamo aranatsindwa yari minisitiri wa defense ku gihe cya Obote aratsindwa amatora yari atsinzwe ariko ubu ntiyabyemeye noneho bafata abantu b'impunzi bamwe bajyana nawe mirongo hayi 27 barimo umugabo rero yari umusore iki gihe witwa Gisa Emmanuel ariwe waje kuba Fred Rwigema akaba avuka hafi yo ku Kamonyi isi akaba yitwa Kimonyo ariko akaba ari umuntu washatse kurwana kuva kera kuko ngira ngo mu batutsi bashatse kurwana ari umwana we ngo yagiye kubyigira Mozambique ari naho yamenyaniye na Museveni ahari ngira ngo niwe wazanye Kagame uriya Kagame ariko byo kujya ku rugamba simbizi ntabwo najya kubisobanura si ibyanjye nkurikije ibyo nasomye nzi ko Rwigema yamusabiye gukora muri ibyo aratse nyuma kubera ko ahari ibintu byo kwirwa yirukanga mu misozi icyo gihe atarabishoboye n'ibindi nk'ibyo ariko iyi ntambara nako kugira ngo aba basirikare bajye mu ngabo za Museveni bazigiyemo basirikare ba Uganda b'abanyayuganda bafite identite ya Uganda ariko mu gahanga kabo mu mutwe wabo cyari kirimo nibwo Museveni nyine yavuga atabimenye yaje kubimenya nyuma bagira ngo bitoze bashaka kuzatera igihugu cyacu aho rero niho abantu bamwe kuva muri uriya mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1981 abantu bakomeje kubyibeshyaho cyane nigeze kuvugira hari kuri radiyo yanyu ko kubera ikibazo cy'impunzi
ubuti yari yarirukanye zigahunga zikajya mu Mutara tukananirwa kuzakira tukazisubizayo tuvuga ko amazi baramutse baje amazi yarenye inkombe nubwo ngikirahuri cyaruzuye ngo susahane amazi arameneka byatumye abo bantu bakomeza umugambi noneho barawudadira bumvikana n'abari mu gihugu bumvikana n'abandi bari mu bindi bihugu uretse Tanzania Kenya Uganda ndetse na Congo isi yose bari kubariza nibwo bashatse gushyiraho itegeko nako igitekerezo cyo kugira ngo bazatere igihugu ariko bakavuga bati nabo twagitera turi mu tuntu tw'udushyaka duto duto no gushyira hamwe muri 1987 rero bashyize hamwe bemera ko bashyizeho FPR abantu barafite udushyaka duto duto mvuga ntekereza nk'uwo witwa Rudasingwa Théogène akiri umwana mu ishuri we yari afite igishyaka nubwo ko hari abantu barwaniye kera kugira ngo bagaruke mu gihugu cyabo iryo shyaka rya FPR rimaze kujyaho niho ibintu byagenze ku buryo bamwe babishaka byo kuzatera igihugu iyo tutaza kuremwa nta kiba cyarabaye ujye umenya ko umwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda 1986 ku itariki ya 27 ya 27 z'ukwezi kwa mbere 1986 niho Museveni officiellement yafashe igihugu kuko ariko icyo gihe yarahiriye bituma rero nabo ngabo nabo bavuga bati intambara irarangiye tugomba kuzatera u Rwanda inani n'irindwi bashyiraho iryo shyaka baritegura yitegura ku mayeri yose hajyaho amabisi azajya azana abanyarwanda mu Rwanda kuza kureba ku bintu byifashe bamwe bagumayo bakajya bajya gufata za identite zo kuba abanyarwanda cyane cyane muri komine za Rwamatamu n'ahandi nk'aho abantu babaho ngaho intambara irategurwa tutabizi turi mu byerekeranye ubumwe n'amahoro tubiririmba kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1990 itariki ya mbere iyo by'amateka navugaga reka bene mbihagaritse itariki ya mbere inkotanyi zarateye nta nubwo icyo gihe byavuzwe kuri radiyo byaje kuvugwa nyuma ngo byavuzwe nko ku itariki ya kane Habyarimana avuga ati twatewe dutunguwe iryo ni ijambo ryavuzwe n'umukuru w'igihugu ariko ntitwatewe dutunguwe kuko ngewe hano nakoraga abantu bahoraga baza b'abashoferi bakavuga bati tuvuye Bugande ariko hari ibintu twumvayo igihugu bazagitera abantu twaboherezaga muri serivisi de renseignement mugiye gutanga raporo muvuge uko abo bantu bazatera umwe yaraje arambwira ati ngewe ati mfite umwana wanjye banikijije mu ngabo zizatera igihugu nibyo nkashaka kubigira urwenya numva ko abo bantu batazaza ngo batere igihugu banagifate koko ariko icyo nzingira ngo singiye kuvuga grade yari mu ngabo zikomeye cyane ibyo bintu byo kuvuga ko Habyarimana yatewe atunguwe abantu benshi bakunze kuvuga ko yabivuze ahari atatekereje ariko yabitekerejeho Habyarimana yakoze coup d'etat ntabwo yayikoreye ibyo bita ngo abakiga ngira ngo yayikoreye abanyarwanda ariko ngira ngo hari aho yagiye yibeshya muri abo banyarwanda harimo n'abatutsi birumvikana ariko nta butegetsi yabahaye yabyandikiye na Gitera avuga ngo azamufashe ngo barebe ukuntu bakora iby'ubwiyunge mu Rwanda Gitera aramusubiza ati nta byo kwiyunga bizashoboka kereka abatutsi nubaho ubutegetsi rwose ati kandi nyamara ubutegetsi ntabwo bugabanwa urumva se iyo nyandiko ya Gitera ndayifite nyifite mu rugo aho rero Habyarimana yibeshye kandi koko niyo mpamvu ituma avuga ngo yatewe atunguwe nuko izo mpunzi bari barirukanye zikajya mu Mutara tugize kujya ahantu bita ikabare ngira ngo nigeze no kubivugaho uwo butamwinginga umuntu agafashe ngo impunzi ntiyazifashije ariko yarazihuriye kugeza n'igihe we ajya kureba aho barwigema barahira ngo ku izina ry'Imana ishobora byose ko ari abasirikare ba Uganda ni ba Kagame bari ari bose ni abasirikare ba Uganda yarabihuriye azi ko byarangiye na Museveni akajya amushuka byinshi amubwira ko ari inshuti ye ariko umupango ukorwa itariki ya mbere rero y'ukwezi kwa cumi ndagira ngo mbwire abato batwumva wenda n'abandi bari bakuru ariko badakurikira ibyo bintu bya politiki n'iby'amateka y'igihugu ni itariki itagomba kuzibagirana nimba itariki itagomba kuzibagirana kuko icyatumye abantu batera si ukuvuga ngo barashaka kuza mu Rwanda ngo babane n'abandi nk'uko twabyumvaga baje bashaka kuvuguruza amateka twanyuzemo muri za kamarampaka kubera ko kamarampaka ariyo yashimangiye repubulika uti impamvu ni iyihe nuko l'ONU ubwayo niyo yavuze ko iyo kamarampaka igomba gukorwa
abanyarwanda bakavuga icyo batekereza ishyigikirwa na l'ONU ihagarikirwa na l'ONU Repubulika ijaho ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 1990 abantu baza bavuga ko bagomba kwivanaho burya ariko amahirwe yakoreshejwe ni menshi kuko iyo ntambara ntabwo yateye ari abatutsi gusa bayirimo abahutu bari bayirimo murabazi harimo abasirikare harimo n'abasivili ibyo bagiye bahabwa nyuma y'uko FPR itsinzwe nabyo murabizi iyi ntambara rero reka tuyigarukeho tubwira abana batu buryo yatangiye itangira kuri iyo tariki na perezida kaza kuvuga ijambo ku itariki ya kane intambara yararwanywe abanyekongo bashyigikira perezida Habyarimana ni ukuvuga mu gutamwohereza abasirikare abafaransa nabo babijyamo bakaya bazarasenya umukuru w'ibintu bigomba gufatwa n'ukuntu bigomba kugenda inkotanyi ko zari zarateye mu Mutara ziratsindwa ariko icyatumye zitsindwa nyirango ni uko ku itariki ya kabiri umugaba wazo wari wazishoye muri iyo ntambara yarishwe kugeza igihe ntabwo tuzi niba yarishwe n'abasirikare b'u Rwanda cyangwa se niba yarishwe na bene we ni ukuvuga abo bari bafitanye utubazo cyane cyane bakunze kuvuga umwe utari muri iyo ntambara ndetse abenshi bakavuga ko basa naho bari baramwohereje mu mahanga kugira ngo atazabateraza hari ibibazo kubera ibintu by'ubushagaga bafite urupfu rero rwa Rwigema kugeza n'iki gihe ntabwo rwari rwasobanuka abenshi ariko bazakubwira ko yishwe n'abantu be abandi bakubwira ko yishwe n'abazungu bamugambaniye kubera ko ngo yari umunasiyonaliste n'ibindi nk'ibyo ibyo aribyo byose kuba Rwigema yarapfuye ntibyatumye inkotanyi zihunga kuko babigize ibanga yapfuye ku itariki nyirango ya kabiri ariko byamenyekanye ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 10 ari naho abanyarwanda benshi bagiye mu mihanda bavuga ko intambara yarangiye reka sinakubeshya ariko intambara yaje gufata ubundi buryo bwo kurwana kuko Habyarimana amaze kuvuga ngo twababonye barenga ngo ku musozi witwa Miramahiri ngo n'ibibunda byabo twari tuzi natwe ko intambara yarangiye intambara rero bamaze kugaruka hari aho twagiye twibeshye tugira mu intambara y'inkotanyi gusa ariko na Museveni yari ayirimo kubera ko murumuna we witwa Saleh icyo gihe niwe wafashe komandoma Rwigema amaze gupfa aravuga ati intambara ni ngiyoro kugeza igihe babihereye Majoro Kagame wo mu ngabo za Uganda nawe ntabwo yarwanye avuga ko ari umunyarwanda yari umunyarwanda ku izina ariko ni ibyo nyine kubera amateka nagiye mbabwira abantu bahunze 1961 ntabwo bahunze bavuga ko bahunze abahutu bavuze ko bahunze Repubulika ko badashaka gutegekwa n'abahutu abantu bahungiye i Burundi barimo na hanyuma bakaza kujya muri Uganda barimo n'ababyeyi cyangwa se umuryango wa Kagame barabizi babiziranyeho gusa nuko baba bashaka kubishyura urubyiruko ngo bahunze ngo bahunze abahutu bashaka kubica bahunze abahutu ahubwo bashaka kubategeka kandi batarigeze babategeka icyo gihe rero Rwigema amaze gupfa n'ibyo nari ngezeho Saleh hari ibitero niba ari ibitero afata komandoma bakora izindi strategi Kagame araza bamwe banga n'uko we babera umugaba w'ingabo abo ngabo nabo barishwe abitwa ba Bunyenyezi n'abitwa Dr Inde niba izina rye bayingana nibyo abo bavamo bavuyemo Kagame afata komandoma komandoma rero ya Kagame banyuze inzira y'ibirunga intambara irakomeza ubwo umuntu yavuga ko ari intambara ya FPR ya kabiri nyuma ya Gisa Emmanuel ariwe Fred Rwigema iyi noneho yitirirwa Kagame ijya mu birunga ikintu rero cyaje kujegeza morale y'abasirikare b'u Rwanda ni ifungurwa rya prison ku itariki nibuka neza 21 cyangwa 23 y'ukwezi kwa mbere hari muri 1991 bafunguye prison hakaba harimo abasirikare barimo umusirikare w'icyatwa witwa Garizinde n'abandi bajyanye nabo bigira mu nkotanyi bagiye mu nkotanyi basangamo Kanyarengwe wari umwe mu bateguye kudeta 1973
inkotanyi zigira imbaraga ku buryo bidasanzwe bumva ko harimo bagutuba ibyatwa abandi bagiyemo n'abasivile inkotuzi ni cyane cyane wagiyemo waruzwi cyane ni Sendashonga murare rero yabo bantu iza guhaguruka haza no kuzikira ikindi kintu cyatumye abantu bagira ngo intambara izashirira aho ngaho mu byo gufungura prison niriya nama yabereye la bole mu France yo yanabaye muri 90 nyirango hari muri kwezi kwa gatandatu kuri 30 z'ukwezi kwa gatandatu 90 babwira habyara imana ko nubwo intambara yari iteranatera ko agomba kwemera ibya demokarasi habyara imana naho kugira ngo yerekane ko wenda mu ntambara nta utegura demokarasi yarabyemeye natwe turabyemera dushyiraho amashyaka biremerwa abafaransa barabyemera ndetse bakajya baza kutubwira ko intambara izarangira ntabwo rero intambara yarangiye yarakomeje kugeza igihe noneho ibyo gufungura amapurizo birarorerera bajya mu byo kwahuka kwica abaturage mu ngo ibyumba na Ruhengeri pe barica pe barica bamwe barabanza barabihishira intambara izo gukomera icyo yo kwica utarwana n'abasirikare urwana n'abaturage mu ngo kuva muri 1992 biba ngombwa ko habaho imishyikirano kubera iki nyirango mwabonye ibyabaye Nyacyonga abantu baje bageze kuri miliyoni bava mu ngo zabo abagore basaturwa inda abagabo bamenwa imitwe abana bacibwamo kabiri intambara ya Kagame yari yongiye ntabwo ari yo kurwana n'abasirikare yo kurwana Rwanda ntabwo rero Rwanda yari ifite imbunda ibyo bakoresheje ni uguhunga iyo ntambara rero yabaye akataraboneka intambara yo kurwana na rubanda niyo ntambara yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 90 abenshi bakakubwira ngo yiza gukomezwa na Rwigema ngo yari kugera aho wenda bagira Rwamagana ngo bakavuga ko bashyikiranye intambara igahagarara ibya Rwigema n'ibya Kagame simbizi cyakora Kagame ibyo yakoze iwe yarwanya intambara umuntu yakwita inkundura niko Nkuringo mayita intambara yo kwica urwanda no gutera ubwoba iyi ntambara yo kwica urwanda no gutera ubwoba si intambara isanzwe byabaye ngombwa rero ko mu kwezi kwa gatandatu muri 1992 habera inama i Paris yemeza ko agomba kuza imishyikirano minisitiri Nkurunziza niwe wayigiyemo hanyuma bemeza ko imishyikirano izatangira imishyikirano iza gutangira bikajya bigenda gahoro gahoro bwacyanditse inkotanyi zikanyuzamo zikongera zigatera nk'irutungo zigatera hehe ibintu bikongera bigahinduka ibyo bagombaga kuba basezeranye zikongera zipunguruza n'ibindi nk'ibyo ibyo amasezerano rero yarusha reka wenda bari byo ntindaho gatoya kugira ngo dusobanukirwe n'iyo ntambara nsubiremo iyi ntambara ikomoka ku mateka twanyuzemo kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 59 iyi ntambara yari yo kugira ngo bagarure umwami ntiyashobotse itangiwe n'inyenzi iyi ntambara yarakomeje hajyamo abantu b'abatutsi benshi nyuma ya kudeta ya 73 bayirwaniye ishyaka baranayitegura bayitegura ku buryo budasanzwe kubera iyo kudeta yakozwe si ukuvuga ko abantu barangaye kuko Habyarimana ibyo yakoraga byari byo kuvuga ko abahutu n'abatutsi bagomba kubana ariko abatutsi bose ko babyumvise igihe cyose badafite ubutegetsi intambara rero y'inkotanyi ntabwo ari ukuvuga ngo abahutu n'abatutsi bashyire hamwe yari yo gufata ubutegetsi niko byagenze akaba ari nayo mpamvu nicyo dushaka kuzaho amasezerano ya Arusha atemewe kandi twarayashyizeho umukono ibintu by'amananiza yatewe bavuga ko amashyaka yari abirimo ariko ntabwo amashyaka yari abirimo nyirango wari ubirimo ni FPR ntabwo twari gushyiraho guverinoma na MLND FPR itarimo byabaye ngombwa ko dutegereza ko FPR yagabanya umurego biza kunanirana kandi nanone ikoresheje amayeri twemera ko FPR amasezerano amaze gusinywa bazaza bakaba mu Rwanda bazana icyo bita ngo batayo ngo yo kuzarinda abantu babo nibamara kurahira iyo batayo twayicumbikiye mu nzu z'amategeko ni ukuvuga symbolique inzu ikomeye cyane tuyishyiraho parloma yari iri
bakwira mu mashambure y'abadepute bajya hehe bajya muri byose tubafata nk'abavandimwe ariko nanone bategura intambara iyo ntambara niyo yaje kuva mu genocide kuko bira byo gushyira abarwanashyaka nako gushyira abantu muri FPR hariya bitaga CND byabaye na byabaye ni mwize mu mateka bita ngo Cheval de Troie abantu baraje bakora umupango bazarimbura abantu i Nyamirambo kuba zabarimbura mu yandi muyani musa yavuga ngo iki ama commune tuvuge yingireye umujyi wa Kigali ibyo rero byarabaye kuko bari kubashyizeho ibintu bitanga ngo documentation abantu bose bagatangaho bazanyura ndetse bamwe bavuga ko bacukuye ibyobo byo kuzahombamo abantu none kuri uyu munsi wa mbere bihuye n'uko ku munsi wa mbere w'itariki nako ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi ejo ku cyumweru nasomye kuwa mbere ni kuwa mbere kandi n'ubundi ku itariki ya mbere z'ukwa cumi 90 nabwo hari kuwa mbere nibyo ubwo rero ejo ku cyumweru nasomye ko umwanditsi w'igitabo w'umunyakanadakazi igitabo yanize ku Rwanda yatanze ibimenyetso bigaragara ko FPR yishobora gutunuka benshi yitwa Judy Reva uwo mwanditsi ariko FPR iracyahakana hari abantu benshi babyemeza ko FPR yishe abantu benshi nanjye ndi muri abo ngabo abandi n'abagiye babyandika benshi cyane barimo abo ba Payan barimo aba Velerindene barimo ba Professeur Legence barimo n'abandi nk'abo ngabo batabyandika ngira ngo ni bariya banditse ibitabo batanguranwa amafaranga bamwe n'abo musinzi kuvuga amazina yabo ariko benshi bari hano mu Bubiligi n'abandi rero barengera inkotanyi kubera ibyo guhindira batazi n'amateka y'inkotanyi nkaba rero ndangiza kuri iki kiganiro cy'intambara intambara ya Kagame na n'ubu yo ntirarangira iracyakomeza Kagame aracyica abantu iyi ntambara yatumye dupfusha abantu benshi Kagame kugira ngo ayikomeze yishe abaperezida babiri Perezida Habyarimana w'u Rwanda wishwe ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa kane ari kumwe na mugenzi we Perezida Ntaryamira w'i Burundi hapfamwe n'abafaransa batatu hapfamwe n'abaminisitiri babiri b'u Burundi hapfamwe n'abandi bantu bari baherekeje Habyarimana bari mu chef d'état major Nsabimana urumva ko nabyo byari nk'ibintu biteguwe kugira ngo perezida abatari yarateganije kujyana na chef d'état major abantu bakaza kuviringa ku mayeri ngo arakenewe cyane bakaza gupfa ni ibintu bitangaje intambara rero yarakomeje iza kubyara genocide iyi genocide ntabwo yateguwe n'abahutu iyi genocide yateguwe na Kagame ayitegura arasaba abaperezida bombi ahubwo nkaba ntangazwa no kubona u Burundi bwaravuniye igiti mu ryinyo butarega ngo hakorwe enquete tumenye uburyo umuperezida wabo yapfuye uwacu we ntabwo inkotanyi zishaka no kubijyamo byavuze ko ari nk'ibintu byarangiye kugira ngo badafatwa iyi ntambara rero yateje izindi ntambara zikomeye yateje intambara muri Congo abantu bahungiyeyo baricwa bicwa nk'ibimunyu ku buryo hapfuye uko Judireva avuga ngo ni nk'ibihumbi 200 ntabwo ari byo gusa twebwe tuvuga ko hapfuye nk'abantu bageze ku 500 ikindi ni uko intambara yatumye hapfa abanyekongo benshi mapping report yanditswe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'ibihumbi 2010 yo ivuga ko izi ntambara Kagame yateje muri Congo hapfuye abanyekongo bageze kuri miliyoni 6 ari abishwe n'amasasu ari abishwe n'inzara ari n'abishwe no kutagangara nkaba rero ngira ngo mbwire urubyiruko tureba iby'iyi ntambara yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 90 tureba ibi yatugejejeho ni amahano yatugejeje kuri ibi bya jenoside itugeza ku kwirukanwa mu masambu yacu n'ibyacu birafatwa itugira impunzi impunzi zimwe ziracyari muri Congo
zirutubwinshi impunzi z'abatutsi zabari baragiye mu Rwanda kuva zaragiye mu mahanga bavuye mu Rwanda mu 1951 bamwe bahunze ko inzu zabo zitwikwa n'abahutu abandi bahunze muri 1961 ko batemera ubutegetsi bw'abahutu bushyizweho na Repubulika ntabwo bigeze bagira ku mubare w'impunzi z'abahutu bahunze bakagame bariya babirukansa Kagame ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 umwaka w'2007 ngirango yavuze ko afite agahinda kenshi cyane kenshi kubona abo bantu barahunze atabishe ngo barangize bagwe muri kivu bose ngo bashire nubu akaba kibabajwe nabo ngabo b'abana bavukiye muri ayo mashyamba kubwe abonye icyo yakora ni ukugenda akabisha akabarangiza urumva uyu muntu akaba ari umwicanyi kabombo kugira ngo tuzamukirane nta yindi ntambara iteye bizagorana kumvikana nawe ntabishaka azahitamo kumvikana n'abanyamahanga ntiriwe ndondora abaribo aho kugira ngo yumvikane n'abanyarwanda kuba ariho rero si ku mbaraga ze bari ku mbaraga z'abamushuka bamugize igitangaza muri kariya karere ako karere rero nta gihugu na kimwe muri ibi bihugu bikikije u Rwanda bamukunda ntabwo ari abatanzaniya yavuze ko ashobora kuza kica gikwete ngo ntagire usobanukirwa ntabwo ari abanyekongo yishe mu 1,600,000 ntabwo ari abaganda atangiye kunigamwa abantu abandi akabayica ku manywa y'ihangu nta nubwo mu by'ukuri umuntu yavuga ko ari Tanzania kabone niyo nyerere yaba yarabishwe akemera gufatanya n'inkotanyi ku nyerere yaje gutaha ubukwe bwazo bageze mu Rwanda ni mu bamwakiriye maze kuba minisitiri w'intebe nka rero nibwira ko Kagame icyo yagombye gukora maze kumva n'ikiganiro cya Judy Rever na radio RFI yagombye gusaba imbabazi abanyarwanda akegura niyo cyonyine ngiye mbona kuri iyi ntambara yabaye ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 10 kugeza magingo aya akegura atakwegura ngo asabe imbabazi abe mu gihugu cyangwa se agiye kurya utwe kuko afite amafaranga menshi asigaye ari miliyaridere yigendere n'abana be ngira ngo azahagirira amakuba akomeye cyane ntabwo Kagame ashobora kuyobora kiriya gihugu kugeza mu mwaka w'1993 ibyo ntibishoboka nshobora kuzaba ntakiriho ariko ibyo ntibishoboka abana b'abatutsi bararambiwe ibinyoma abana b'abahutu bararambiwe abana b'abatutsi n'ab'abahutu barashaka gushyira hamwe bakubaka igihugu cyabo Kagame icyo ashaka ni abana b'abahutu b'ibigoryi bitwa bamporwa iki bamwe birirwa bavuga amabanga ya ba nyina batabatumye n'abandi nkabo cyangwa se bamwe bababwiraga ngo muri ingegera mwafashe intwaro mutera u Rwanda abahutu nkabo ngabo ntibashaka abo bana rero ntibari muri urwo rufu harimo abana bavutse muri 1994 hari abavutse muri za 1992 aba bana ni bashya ni abana bagomba kugira amahoro mu gihugu cyabo izi ntambara zigahagarara Kagame rero we yumva ko yagombye gushyiraho ubwami bw'abega bitewe n'iyo ntambara yarabivuze ngo u Rwanda rwari rwiza kuva mwaka 2000 kugeza mu mwaka w'1959 kuva 1959 u Rwanda rwarapfuye rwongera kuzuka mu mwaka w'1994 afashe ubutegetsi kugeza ubu ibyo rero twebwe ntitubyemera kuko ni ugusimbuka amateka abanyarwanda banyuzemo abanyarwanda bagiye bacibwa ibyo bambariye munsi y'umukondo nuko bikambikwa ingoma abantu bakarekera aho ngaho ari nacyo ngiye nkundira baradere bavuga ko ibyo bintu by'abantu bagiye bicana gutyo bagomba kuvaho nibyo bavugaga abo bavuga bati monarchie constitutionnelle igomba kugira uko igenda akaba ari nayo mpamvu numva ibyakozwe hajyaho Repubulika byari ngombwa uti kuki ni uko Kagame avuka mu miryango y'abicanyi ukagira ngo babigize karande icyo bivugira si ikindi nta wundi wagiye kwica abantu ku rucunfu atarabega bahuruje ingabo bararwana bica umwami bica n'abana be n'umugore we bica n'abandi bene wabo barimo abashambo barimo bande yande
barimo nabakono abakono nuho nyina warutari ndwa yavukaga kugeza iyo ntambara yo kurucunzu yaba niyo genocide ya mbere yabaye kugeza iyo ntambara yatangirwa n'abantu b'umuryango wa Kagame Kagame yabigize nk'umurage nkabari ngiye ndekiye aho ngaho kugira ngo ntambara izarangire hatazabizindi nuko Kagame yakwegura akegama akagenda mu mahoro abanyarwanda bakabaho mu mahoro abo bita abahutu n'abatutsi bakabana nk'abanyarwanda ntibabane nk'abahutu n'abatutsi kubera ko ikibyica nuko byari abahutu n'abatutsi byaje guhindurwa moko ayo moko rero mu byukuri arabonye bayatsindagira cyane amoko n'abasinga amoko n'abatsobe amoko n'abanyiginya amoko akaba babanda n'abandi nk'abo nuko ikirwana cyari kimeze bese umuntu akurikije ibyo muvuga ni nk'aho yakomeje yahereye ku inyenzi kuri ikomeza ari inkotanyi no vuga ko intambara zitigeze zihagarara hariho mwavuze muti icyo gihe impunzi zaraje zigeze mu Mutara leta y'u Rwanda n'abayiyoboraga bananirwa kureba neza ngo arebe icyo bakora ese mugeze mutohoza ngo mumenye niba koko niyo leta y'u Rwanda ibakira batari bafite umugambi inyuma wo kugira ngo n'ubundi bazatera intambara icyo kibazo ni ikibazo gikomeye ariko numva abari ku gutegetsi nibura bari kugerageza bakareka abo bantu bakaza mu gihugu cyabo kuko byo kuvuga ngo haruzuye nanjye yonza kuba muri izo mpuzi nanjye nari gufata intwaro nkarwana haruzuye koma byagenze bite kugira ngo huzure ikibazo navuze nanyira ngo nakivugiye hari Nyamirambo muri za mitingi ese abo batutsi bahunze bataza guhunga bakaguma mu Rwanda ntibari kubyara none se babyaye by'ikirenga ku buryo bumvaga baramutse bunjiye mu Rwanda hari abasaguka kubera ubwinshi bageze mu buhungiro igihugu cyari cyabo bagombaga kuza iyo ni ukubyumva ahubwo yuvugira uti kandi ngeze kubikomozaho mu 1989 byageze aho ngaho perezida Habyarimana arikosora abitwe byaba byiza ko abo bantu bataha baranze bitewe n'iki nuko birukanywe bari mu Mutara ibyo mu Mutara rero abantu bageze aho ngo baranishungura ngo ni mu baduhenga mu baduhane n'ubutaka ubuye butaka igihugu cyari cyabo no kugeza n'ubu igihugu ni cyabo gusa icyo dushaka ntabwo tuvuga ngo abantu bafashe intwaro ngo bafate igihugu ngo bazakomeza bagitegeke uko bishakiye nk'uko Kagame abikora sinshobora kuzamuka iriya misozi y'ibirunga ariko kumenya no kwambaza Imana nkayizamuka niba ubwiza ukuri Kagame atemeye ngo yegure cyangwa yumvikane n'abanyarwanda dushyireho demokarasi yatumye abantu bacu batsembwa hazabe n'intambara iyi ntambara rero ntabwo ari iy'abahutu n'abatutsi ni iy'abanyarwanda kuko abahutu n'abatutsi bagomba gushyira hamwe iyo ntambara bakayirwana kandi bakayitsinda nta mpamvu nimwe numva yatumye intambara idatsinda bakayitsinda kuko amahanga tuzayereka amakosa yakoze ejo bundi nanditse bimwe mwita ngo tubita byandika kuri Loni mvuga ibyo De Gaulle yavuze ngo on ne sait pas son machin urumva icyo kintu n'ikintu ki ni ikintu kize koko abantu bacu bapfuye Loni iri mu Rwanda aho ngo dutabare irahunga amezi atatu abantu bica abandi bicwa Loni ihari ikiriho ahubwo birangiye noneho ngo reka turebe abatsinze ngo tubabwire ko batsinze ngo tubabwire ko indi ntwaro noneho bafite ya kirimbuzi ari genocide tutsi ibyo ntabwo tuzabyemera duvugire ku mugaragaro ntabwo abatutsi bapfuye bonyine imibare tuzayisubiremo turebe abatutsi bapfuye bageze kuri miliyoni mu Rwanda ibyo bo biracyacukurwa mu nkengero za Kigali abantu bose bavuyemo ngo ni abatutsi iyo nyito yo kuvuga ngo genocide ngo abatutsi nibo bapfuye bonyine ni apartheid hagati y'abantu twapfushije ntabwo rero dushaka apartheid kuzimu nta niyo dushaka imusozi izo dushaka ni ukubana nk'abanyarwanda aba bantu batekereza gitutsi babikubure mu bwonko ejo bundi nabonye twita ivuga ngo ibihutu ngo niyo byakwiga bikamenya ubwenge
ntabwo nyi bizamenya kuri zahora ngo ari butungu kandi tuzabitegeka kuko ngibyo nibyo bikaje mu binyamateka abana bacu bakabisoma umuntu akubwira ko ngo azizi ko yasaga asate kundi abana bacu badasa urumva je rero ntabwo nshaka gukomeza kuvuga kuri ibi by'intambara gusa icyo nasaba abanyarwanda cyane abato ntabwo nshaka ko abana banjye nabo bazabyara bakomeza kwitwara bupfubye nkaho batagira igihugu cyangwa se bagatukirwa mu bihugu by'amahanga nkaho badafite igihugu cyabo Kagame ntashoboye kubirangiza Kagame si umututsi wo kurangiza ibibazo dufite imyaka maze hafi 20 ningahe 1994 imyaka 20 nini imyaka 28 intambara itangiye ibintu bigomba gusubirwamo abanyarwanda bakagira igihango najyaga mvuga ko bagomba kujya muri iyo rukokoma nibakora inama ubwabo haba ku misozi haba hehe batera iki intango bayisangiririho baje mu idini rya gihanga bavuge ko barahiye ku imana yo mu ijuru ko bagomba kuzabana ubutazasubirwaho ese ni kuki abo bami batutsi barunguye abakobwa babutukazi urugero nyantanga n'urugero rw'amashira washingiye mibambwe nabandi bami bagiye barungura abakobwa babasinga kugeza ku mwami wa kane mu batari wa munani hari ibintu abari bantu rero baraje ibyo bazungu babogize ngo bakomoka kuri Nowa ngo bakomoka muri Ethiopia ngo bakomoka hehe muri 1963 nahoze mvuga hari abatutsi bagiye muri Ethiopia bagenda barira kuri abaho aba Ethiopia barabirukanye bavuga ko ntacyo bapfana iwabo ni mu Rwanda none ryo gushakisha ibihugu by'amahanga no gutera rwaserera ngo bafite uko basa uko abandi badasa abakikuyu ni Bantu nabo urabyumva iyo nshaka kuvuga Bantu muzagenda mu barere abakikuyu basa n'abanyarwanda ni bangahe abo bigita abatutsi ishyano ryose muri Tanzania hari hafi ya Arusha naho ni uko bimeze abo bantu ntibigera batera rwaserera bavuga ko ari ubundi bwoko bareshya na Kagame bari kumwe na Kagame ibi by'abahutu n'abatutsi mubivemo cyangwa se tubivemo tube umwe umunyarwanda umwe dutore uwo dushatse kubera ko twumva yatugirira akamaro atazaduteza amacu tugomba gukora ibishoboka byose akegura agatanga amahoro akavaho tugashaka umwe w'abanyarwanda bitaba ari ibyo akavanwaho n'ingufu za rubanda nibyo ariko ibyo benshi mu bavuga ko barwanya ubutegetsi nyine bwa perezida Kagame ibyo bakunda kubivuga cyane ndetse n'ishyaka ryawe rifite intego yo kugira ngo habeho u Rwanda rwiza u Rwanda rwiza murumva ruzabaho murabitegereje ko muzarumva njyewe nunda cyane ndabitegereje njyewe nanyuze muri byinshi kubona mvuga ubu ngubu naha nyagasani urumva se nahizwe n'abari mu mashyaka yarwanyaga mu Rwanda umuryango wanjye barawutsembye ntabwo ngiye kwirirwa mbisubiramo urumva narasigaye uko nasigaye si kubwanjye nasigaye kubw'Imana niyo yangijije abantu bigeze kuvuga hari umwe bagiraho bakarundurwa ngo ni FPR yamwije ntacyo FPR yigeze ingizaho na kimwe mu mwaka w'2003 naragiye nshatse gucumbika mu nzu umugore arambwira kandi twaragiye ngiye gusinya kontrati bambwiye ko nuza yewe banyica cyangwa bakatwicara byatumye nkatishita ikindongera ndagaruka urumva bamwe bavuga ngo cyahereye ko cyiza nini nk'ibyo igitambo cyanjye ntabwo cyari kumara kugira ngo ibintu bihinduke n'ibindi byinshi bagiye bakorera nkunze kubivuga ku maradiyo n'amateleviziyo nk'aya ngaya yanyu kuza kujugunya impapuro iwanyu ngo bamfatiranye bazamvuye imyaka 15 yewe uko mbona uko nemera Imana rurema sinakijijwe n'abantu n'umuryango wanjye ntabwo watijwe n'abantu yego bagiye babarwanaho ku bintu ntakwirirwa mvuga ariko twese twakijijwe n'Imana ikindi nongera gusubiraho natanze ibitambo akaba ariyo mpamvu rero ibyo mvuga ubu yewe ntabwo ari ubutegetsi ndwanira urumva kintu nayo ngo ndi simba urwanya niba zabumva sinzabwanga nibyo koko ariko ikintu urwanira ubu ngubu nuko abanyarwanda bashyira hanze
kuri icyo kibazo cyawe rero cy'u Rwanda rwiza ushaka kuvuga ngo nishyaka bakunze kuvuga ko rimwe na rimwe ntandukira nta gushyaka rya nyina naganira naryo kuri icyo kibazo ariko icyo nzi nuko aba turi kumwe muri biro politike twatanze n'itangazo iyi ntambara izarwanwa kandi rwanwe na rubanda ntabwo Kagame azadutsinda uko bizagenda kose abantu barakubitwa baranyweshwa amazi y'ibiziba bagapfundwa mu inkoni mu kibuno kubera ngo kuba batagira ikariso biteye isoni abantu bakirirwa bazerera bava i Kigali bakava ibyumba n'amaguru bakajya kuzana amaraso yo gutera bene wabo ngo nta modoka zerera kuzana amaraso yabo abantu baratukwa barakubitwa mu mujyi ngo vaho wagitera hamwe we abahutu bose babaye ibitera hamwe undi rero yarangiza kujya kwerekana amagorofa n'imikindo yatewe ku muhanda n'abagore birirwa bakubura abo basenzi nabo b'abazungu baza bareba i Kigali bati karabaye muzungu umwirabura nako yahindutse umuzungu ni nkatwe ni wacu kimwe ni burayi ntabwo babera bazi ibiba muri rubanda ibintu byarahindutse ntawe ugihinga utwe yazanye amategeko yo gushyiraho ngo abazungu ngo bamukunde ibyo ntabwo ari byo dushaka twebwe turashaka demokarasi no kwigenga mu gihugu cyacu ntidushaka kugengwa n'umuntu umwe ibyo byumvikana bityo mu gihe tuvugana hari umuntu ukoresha ikibazo ngo twababaza aravuga ati abantu bavuga ko barwanya buriya butegetsi cyangwa se batuma u Rwanda ari u Rwanda rwiza barimo kwifatanya ukabona bifatanya na bamwe mu bantu bacuze umugambi wo gutera iriya ntambara atese abo bantu bacuze uwo mugambi wo gutera intambara bakica abantu bakanabasohora mu gihugu abo ngabo murumva hari icyo bazamarira abo ngabo bashaka u Rwanda rwiza ngewe reka mbivuge nkureba mu maso ejo ntareba hirya cyangwa hino bati runyazi rukokoma hari ibyo atinya nta rubanza yewe nsha ahubwo abo ngabo bumva ko bakoze ishyano mu byabereye u Rwanda amahano bari bakwiye kwifata ntibirirwa bashaka kwishyira imbere urumva rwose ahubwo biragoye cyane kuvuga ko Kagame yarwanya intambara wenyine we yumva hari bimuha icyubahiro ariko bamufashije gufata ubutegetsi kandi bariho ntabwo bashaka kurwana barwanira igihugu barashaka kurwana barwanya Kagame ngo aveho urumva nabo bifatire ububasha n'ubutegetsi yari afite abantu rero bashaka kubakurikira abo ngabo ni shahuri yabo ni ukuvuga ko bazabajye bifashe mu magambo make ariko jyewe inama nagira abanyarwanda bose ni uko batafatanya nabo ngo Kagame aveho Kagame azavanwaho na rubanda ntabwo azavanwaho n'abantu bafatanyije nawe gufata igihugu njye nuko mbyumva bwana Twagiramungu reka turangize ikiganiro tugaruka nyine ku itariki y'ukwezi kwa cumi nyuma y'imyaka 28 u Rwanda rugize akaga twagira ngo mubwire abantu kuri uwo munsi bakora iki uyu munsi bakora iki kuri itariki bakora iki bicare barire bakora iki barakererewe barakererewe nuzi kumva ari kuri itariki ya mbere bakaba babunze mu mazu uragira ngo bakora iki bagombye kujya baterana mu bihugu barimo bakavuga ko iyi ntambara itari ngombwa ko yabahekuye kandi ko badashaka ko hazongera kubaho intambara isa nayo icyo ni ukuntu nakubwira ariko ibintu byo guceceka tukirwa kuri za WhatsApp na zande yande ntabwo bimwe byarangiza ikibazo abantu batagiye bahura cyane cyane aba bato bakumva ko ibyo by'abahutu n'abatutsi bagomba kubyibagirwa ibi bintu byakajijwe n'abazungu hari abo mperutse kumva basa n'ababirwanira ngo abahutu n'abatutsi tusa ibyo bintu by'abahutu n'abatutsi kiretse abatutsi mbona aribo babirwanira cyane kurusha abahutu nibemera bagahindura uruhu bakaba abazungu cyangwa se bakatwibagiza uko binjiye mu gihugu nibyo bari bambaye abantu baje bambaye ubusa bafite akantu gakinze hano imbere abandi bambaye impuzu banazitera impuzu ni ibintu bakoraga mu bintu bya fikisi ni ukuvuga biriya by'imivumo ariko abantu baratangaje kubona tuvuga ururimi rumwe tukaryama kimwe tugaca imyeyo kimwe tukanywa inzoga kimwe tugacunda kimwe tukanywa amata kimwe tukayakama kimwe
abandi ngo bafite inkwa z'amahembe maremare ziba hehe muri Afrika yose muri Afrika yivuze nibanwa amata ntibagira bate bafite inkwa z'amahembe maremare ibintu byo giye guduteranya koko eh abandi ngo twishobora kana rega yo bimwe bize ngo mutera ngo icumu mu cyano bikabikivuga kumva ko ari ibintu bitangaje intambara z'abatutsi turazizi zabayeho n'izatumye bafata igihugu ariko igicyazo cyararangiye abantu nibabane sindi niba baraje bavuga urwo rurimi rw'ikinyarwanda cyangwa niba ari langue bantu bigiye hamwe na bene babo kubera ko barunguranye siko zizitora nibahe abantu amahoro urumva se sinzi niba ikibazo cyawe wambajije ngishubije wumva utanogewe wambwira nkagisubiramo cyangwa sikubisubiramo oya ni ukugira ngo nyine ugire ubutumwa ubutumwa burangiza ni uko kuri uyu munsi w'itariki ya mbere ukwezi kwa cumi hashize imyaka 28 muri iyo myaka 28 nta mahoro twigeze tugira amahoro si uko Kalashnikov zitavuze induru amahoro ya buri munyarwanda agomba kuba ku mutima akaba no mu rugo rwe akaba no mu bavandimwe be ndetse n'abakunzi be yumva baba mu gihugu amahoro ntari mu mitima y'abanyarwanda icyo nicyo tuzi gukora kutuvugana nawe mu Rwanda hari intambara idasanzwe ni intambara y'imitima intambara yo kwifuza intambara yo kwicuza kuba bariho hari n'abavuga bati byarutwa nuko twapfa nkaba rero ngira ngo uyu munsi tugomba kujya tubibuka niba bitarangiye tukavuga amaganya bene wacu bafite mu gihugu tukavuga n'ibyacu tukavuga n'ibyo twanyuzemo bikaba igitaramo kandi tukarangiza tuvuga tuti rubanda banyarwanda ntabwo tuzabisubira turashaka amahoro iwacu nta kindi nakubwira.